Yeah.
magari se non lo no, mese uyu niwe muri reyo ruye kumena amazi nuko abakinyi twavuze bashasha niba bari kudukora ikinyuranyo turimo turatsinda n'abadusanga nko ari abashasha turimo turatsinda ikindi cya kabiri nshimira cya mbere ndashimira staff yose intsinzi rero nyituye abafana nkayitura abakinyi nkayitura staff tekinika yacu abayobozi bacu bose n'umukunzi umukunzi wa Rayon Sports wese intsinzi ndayimutuye ikindi cya kabiri etenseri isumise ibyo yariye